abana mwongeye kwirirwa. Uyu munsi tugiye noneho kwiga kabiri. Murimo murabona imbata zingahe? Ebyiri. Mwashobora se kubona umubare wihishe muri iki kinyugunyugu cyacu? 3. Umunsi rero ngiye kubacira umugani w'inuma n'icyugu. Ubwo bari bashyizemo iki? Rwishi, bashyizemo urusenda rwishi. Uretse kubera iki urumwe atwara 5 bya 10 cyangwa 4 by'umunani? Kuri iki kiganiro Itetero kuri televiziyo Rwanda. Mana we, inshuti zanjye muzi ibintu byambayeho. Mana we, naryamye noneho Bobby ituma nsinzira cyane nanibagiye ko mfite ikiganiro. Naryamire cyane ariko reka nishyire hasi twiganire nawe nabakumbuye. Mumeze mute? Ni mu kiganiro cyacu Itetero nk'uko mubizi kandi tumenyeranye. Nitwa Kanyana, udukurikire neza. Uyu munsi ni udushya gusa. Urabona ko mwayikunze imbwa yanjye yitwa Bobby. Nimuzaye muyishaka muzajye mumbwira nzajya nyizana. Ariko uyu munsi yaraye mu cyumba none yatumye ibitotsi binyica no gufungura amaso byari byananiye. Ariko ntacyo kuko namenye ko ari wowe uri kuri televiziyo nasinza nirukana. Ariko urabona ukuntu ngukunda. Kubera gukunda njye no kugutura akarimbo keza. Njye gutura akarimbo keza ka Peace Jolis. Muza kanari bakorere. Arabakora utuntu tumeze gutya. None reka mbibereke ukuntu biri bugende. Awa. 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 Iyo tubyina turirimba. La la la. La la la. Iyo dukina turirimba. La la la. La la la. Begutujwi turirimba. La la la. La la la. La. Iyo tubyina turirimba. La la la. La la la. Iyo dukina turirimba. La la la. La la la. Begutujwi turirimba. La la la. La la la. La. Awa. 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 Mbega indirimbo nziza. Uko nabyumvise nawe niko wabyumvise. Mbega indirimbo nakoze. Tukaririmba. Reka mbabwire inshuti zanjye ni ubwa mbere numvise indirimbo nkahita nyifata nkayisubiyemo na rimwe nkanayibagiwe. Muzi ko ubu ngubu nshobora guhita nyiririmba neza nkaho ari njye wayisohoye. Reka nkaririmbe mbumvise. Iyo dukina turirimba. Tralala, tralala. Iyo dukina turirimba. Tralala, tralala. Mbega karirimbo ni keza. Wagafashe nawe cyane ntabwo uragafata? Oya ndabizi ko wagafashe ariko kuko wagakunze nguhaye amahirwe yo kukongera kukumva rimwe gusa. Turongera tugasubizemo maze mwongere mukumva. Mbega indirimbo nziza. Iyi niyo nakunze muri zose. Ngaho mwongere mureke twongere tuyumve. Awa. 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 Iyo tubyina turirimba. La la la. La la la. Iyo dukina turirimba. La la la. La la la. Begutujwi turirimba. La la la. La la la. La. Iyo tubyina turirimba.
iyi ndirimbo njyewe ntabwo uko nayikunze nzi neza ariko namwe ariko mwayikunze nibyo wayikunze ndagukunda icyo nkukundira cya mbere noneho tuzi guhuza burya sinzi niba warabibonye ariko turahuza n'ibyo nakunze uba wabikunze nawe kandi nicyo kigaragaza inshuti njye nawe turi inshuti zikomeye za zindi zimeze gutya niyo mpamvu dukundana ariko noneho aka karirimbo niba mwanabyumva sinzi niba indirimbo zacu muvanamo inyigisho ese mujye mubyumva ko haba harimo inyigisho burya muri buri karirimbo kacu haba harimo inyigisho ahangaha muzi ibyo twize ibwira twumve nibyo ibyo uri kuvuga noneho hano inyigisho tuvanamo ni ugusabana n'inshuti zacu tukamenya gukinana nazo tukishimana nazo tukisanzurana nazo bigatuma dukura tuzi kubana neza n'abandi mubizi yuko tugomba kumenya kubana neza n'abandi ba bana bajya bakwiyenzaho bakagukubita ntabwo baba bazi kubana neza n'abandi ariko se insanganyamatsiko yacu urayibuka n'isuku n'isukura ego cyane rwose wabikoze by'umubiri wacu n'ibyo twambaye ariko uri umuhanga shaho njyewe mpora nibaza buriya si ujya uhora uri uwa mbere uhora uri uwa mbere nari mbizi ko uhora uri uwa mbere noneho rero mureke murimenye uyu munsi tubereke noneho akandi kantu mugomba kumenya mwari muzi ko amata ari ingirakamaro ku mubiri kugira ngo tugire imbaraga tunakure neza tube banini cyane mwari mubizi dukure kugira ngo dukure kandi nta n'ahantu binataniye burya n'isuku kuko amata tugomba kunywa agomba kuba nayasukuye mubizi nabyo ndeke kubabwira ibintu byinshi mwirebere menya yacu abana mwiriwe ninde wambwira ikintu ushushanyije hano ndabona ari ikirahuri cy'amata inkongoro n'igicuba ndabona ari ikirahuri cy'amata inkongoro n'igicuba mwabikoze ni ikirahure cy'amata n'ibindi bibikwamo amata uyu munsi rero tugiye kuvuga ku mata n'akamaro kayo mu buzima bwacu njye rero ugiye kubibagezaho banyita inkongoro y'umwana reka tubanze turebe aho amata ava amata tuvuga hano ni akamwa ku nka dore hano bari gukama inka bakamira mu gicuba rero barangije gukama amata aba agomba gutekwa bategura isafuriya ifite isuku bagategura akayunguruzo gafite isuku bakayayungurura iyo amata amaze kuyungururwa bayarekera ku muriro kugira ngo abire
byakabaye byiza tuyapfundikiye, ariko iyo amata apfundikiye akabira yose ashirira hasi. Iyo amaze guhora bayakuraho urukoko bakoresheje igikoresho gifite isuku. Nyuma y'amata asubizwa mu gicuba cyogejwe gifite isuku, akabikwa ahantu hafite isuku, aho abashaka kuyanywa bayasanga. Kugira ngo ya mata rero anywebwe bayashyira mu nkongoro nkanjye. Ubu nduzuye, reka dukomeze. Amata meza asukuye araryoha. Amata ni ingenzi mu mikurire y'umwana. Usibye umwana uri munsi y'amezi 6 ugomba konka nta kindi avangiwemo, abandi bose amata ni ingenzi kugira ngo bakure neza. Umwana unywa amata agira igikuriro n'igihagararo cyiza. Umwana wese unywa amata akura neza agakomera. Rero tugomba kunywa byibuze igice cya litiro ku munsi. Umwana wese ugikura aba akeneye kunywa amata kugira ngo akure neza. Kandi amata niyo abamo intungamubiri zikomeza amagufa, zikubaka umubiri, ugakura neza ntuvunike ubusa. Ku bana batabizi rero, amagufa niyo afata umubiri wacu ugatuma duhagarara. Reka turebe uko amagufa agaragara mu mubiri wacu iyo ukoresheje ibyuma byabigenewe. Mwabibonye ko umubiri wacu ufite igice kinini cy'amagufa? Yego. Aya magufa rero mubonye ntiyakura neza cyangwa ngo akomere ku mwana utanywa amata. N'umubiri wacu ntiwakwiyubaka cyangwa ngo ukomere tutanywa amata. Mu Rwanda rwacu, inkongoro y'umwana nkanjye igere kuri buri mwana buri munsi nk'uko bihora byifuzwa. Bana mwumvise? Yego. Mwumvise akamaro k'amata? Mukunde kunywa amata. Yego. Umwana unywa amata agira igikuriro n'igihagararo cyiza. Nibyo. Murakoze. Menya, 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 menya. Mbega amata we, mbega amata ngo ni meza. Mana we, mwabibonye ukuntu umuntu atangira areshya Bobi. Uri kubona ahantu Bobi bijyanye ntabwo mwabona kubera ari kagufi cyane. Bitangira areshya nk'akabobi gatoya, akagenda akura uko anyweye amata, akagenda akura, akagenda akura, akagenda akura, akananduta akagira imbaraga nyinshi. Uko nawe uzanduta nukomeza kunywa amata. Wari ubizi ko uzanduta? Ntabwo uzanduta, nanjye nzayanywa maze turushanwe. Noneho tuzarushanwa turebe uzaba mukuru kurusha undi. Ariko uzanduta nukomeza kunywa amata menshi. Amata ni ingirakamaro kandi abamo na twa tuntu turinda indwara. Murabyibuka tujye twiga indyo yuzuye? Biri mu birinda indwara. Amata amata tujye tuyakunda cyane, kandi tubwire n'inshuti zacu zazindi zanywa kunywa amata. Ku ishuri hari abana bajya banga kuyanywa, bagahisha metrese ko bayanyweye, bakanayaha abandi. Abo turabazi, nanjye hari abo twigana bajya babikora. Ariko mureke mbabwire ikintu cyadukora. Tujye twinywera amata. Twe tuzaba bakuru, tuve hano tugere hano, tuve hano tugere hano
barebare cyane barebare cyane kubera nk'amata cyane ikiganiro cy'ubutaha uzabana n'abaye mukuru nawe kandi ndabizi ko uzaba mukuru nukomeza kunywa amata ya nsanganyamatsiko yacu yayindi urayibuka njye ko nyibagiwe harya ndayibutse insanganyamatsiko yacu uyu munsi ni ugusukura umubiri sibyo tukanasukura imyambaro yacu ndabyumva rero nawe wabyumvise reka tujye kumva abandi bana icyo babitekerezaho murabizi ko abana bageze mu biruhuko ariko nta manota mwambwiye nanjye ntabwo nzababwira amanota yanjye nimutambwira yanjye mwaratsinze kandi shana naranabasengeye muzi ukuntu nabasengeye wabaye wa kangahe mana we narabasengeye mana ahubwo reka dushime imana warakoze mana ko watumye za nshuti zanjye zose zitsinde cyane mana irakoze imana irakoze ko watsinze nanjye naratsinze kandi na wa wundi utaratsinze neza ubutaha azatsinda wowe ujya urya indyo yuzuye wubahe kandi ujya ku ishuri burya uzi kujya ku ishuri ujyeyo kenshi ntuzajye usiba ko iyo usibye cyane bituma hari ibyo utamenya noneho mwakora egzamu ugatsindwa kandi ndabizi mwese muba abambere Imana yarakoze cyane ko twatsinze twese nanjye naratsinze kandi no kunywa amata nabyo bituma dutsinda mureke rero tureke gutinda ngiye kugenda hariya hepfo hari ikigo dutuye hano hafi y'iwacu numva icyo abana babivugaho abana barangije kwiga ariko baracyari ku ishuri nababwiye ngo turahurira ku ishuri maze tuvugane ku nsanganyamatsiko yacu y'uyu munsi numva icyo babyumvaho sibyo ariko reka mbe mbasigiyemo akaririmbo mutaza kugira irungu ntabwo nabicisha irungu n'ukuntu mbakunda uzi ukuntu mbakunda muzi ukuntu mbakunda ariko buriya ariko oya buriya nuza hano nzakuyambira ntuzabibona ko ngukunda nawe ndabizi urankunda ariko mureke tugende kose ko nikumva ntashaka kumusiga nako reka ngende ndacyahari komeza urebe televiziyo sibyo kamusigiremo akaririmbo ka polisi turahita tugarukana n'abandi banyeshuri sibyo amenyo yanjye yera nk'akanyange amenyo yanjye arera de amenyo yanjye yera nk'akanyange amenyo yanjye arera de buri gitondo mbyuka kare nkahita noza amenyo yanjye buri joro iyo ngiye kuryama ndabanza nkoza amenyo yanjye yera nk'akanyange amenyo yanjye arera de amenyo yanjye yera nk'akanyange amenyo yanjye arera de buri gitondo mbyuka kare nkahita noza amenyo yanjye buri joro iyo ngiye kuryama ndabanza nkoza amenyo yanjye yera nk'akanyange amenyo yanjye arera de amenyo yanjye yera nk'akanyange amenyo yanjye arera de nk'uko nari nabibabwiye rero ubu ngubu twasuye abana beza bo mu kigo cyitwa Kacyiru ya kangahe ya mbere ni abana basa neza rero sinzi niba muri kubibona mwabana nk'uko musa neza mwitwa bande mujye kutubwira amazina yanyu sibyo reka noneho duhere ku mwana unyicaye iruhande ni umwana mwiza cyane yambaye n'agapira k'umutuku kandi nanjye niko nambaye iri bara nambaye si umutukura hari uwemeye ngo ni umutuku ntabwo bazi amabara ariko barava hano bayamenye ntacyo reka twumve izina ryo witwa nde yitwa Furaha mbega akazina keza kandi we n'undi wicaye ku rundi ruhande we witwa nde Iradukunda Patience hari uwitwa Iradukunda Patience na Furaha ninde wundi ushaka kutubwira izina rye
Mbabazi z'Imana Janine. Mbabazi z'Imana Janine. Wowe? Melissa Hamida. Melissa Hamida. Mutimukere. Hano hari umwana witwa Mutimukere, kandi nanjye niko nitwa, burya nitwa Mutimukere kandi ntabyo waruzi. Ndabikubwiye rero. Murabona ko ari abana beza, hari akandi kambaye uniforme, noneho niwe wenyine wambaye uniforme, abandi bose barazigurishije. Mureke twumve umwana wambaye neza yegere hano imbere atubwire izina rye. Nitwa Ishimwe Kevin. Yitwa Ishimwe Kevin. Nta bakobwa beza. Nabibonye ko ariko turi abakobwa uyu munsi. Uyu munsi turi abakobwa twenyine. Kandi turi beza. Nta muvuge cyane se niba turi beza. Se ntabwo turi beza. Ubwiza dufite nta kindi. Ni ya nsanganyamatsiko yacu y'uyu munsi. Ni isuku y'umubiri. Mwa bakobwa mwe simugira isuku? Yego. Ka mumbwire rero isuku y'umubiri. Iyo mwumvise isuku y'umubiri mwumva iki? Ka twumve hano hirya. Koga, gufura no gukora koga, gufura nta kindi. Ego ko mana aravuze ngo ni ukoga, gufura nta kindi. Nta kindi? Nta wundi muntu uzi ikindi kintu mu isuku y'umubiri? Tubwire. Kwiyuhagira, kwiborosa, gufura, koga mu ntoki mu gihe ugiye kurya. Abana bazi indimi z'amahanga, ninde uzi icyo bivuze kwiborosa mu rurimi rwacu? Koza amenyo. Koza amenyo. Baratubwiye ngo bakaraba umubiri, barangiza bakoza amenyo, bakafura n'ibyo bambaye kugira ngo babe ari beza nk'uko basa. Mwabibonye ariko ko ari beza. Mwabana mwe nta kindi kintu muri kumva mwibagiwe? Gufura umwenda w'imbere. Dufura n'utwenda tw'imbere muratwambaye? Wambaye akenda k'imbere? Yego. Noneho reka mbabwire mwabana mwe. Ntabwo muzi yuko guca inzara nazo nabyo biri mu bintu umuntu agomba gukorera umubiri isuku. Mwari mubizi? Birimo? Ninde ujya uzicira? Uzi guca inzara wenyine? Ninde mama zicira hano? Wowe mama gucira inzara. Reka turebe ngo inunyereke. Ndi kumwe n'abakobwa bakeye. Sinzi niba mubibona ariko ni abana beza. Reka negereho mubarebe bose. Ni abana beza bakeye. Noneho hano hari n'abafite agatako. Ntabwo nzi niba muri kumubona neza. Hari umwana ufite n'agatako ku mutwe. Ngaho mureke twikomera amashyi rero kuko nasanze twujuje ibyangombwa rwose. Sanze dufite isuku hano itumereye nabi rwose. Dufite isuku. Wowe nawe ukaraba umubiri, ukibuka koza amenyo, ukamesa n'imyenda. Se muzi gufura mwese? Yego. Ntabyo muzi maze nje ntabyo nzi. Ubuse mwebwe murabizi? Ninde uzanyigisha? Se nje ntabwo nzi ukuntu bamesa. Ngwino hano, egera imbere. Ngwino uzenguruke hano mubwiye. Ndabona wowe ni nkumi ufite imyaka ingahe? 13. Afite imyaka 13, siko nduta? Njewe mfite imyaka 10. Ego mano, siko nduta? Wampeka? Hoya ntago nagushobora. Ntago wanshobora? Kandi nduta? Uri mukuru. Ntago ndi mukuru. None reka nkubwire rero. Urambeshye ngo uzi kumesa cyangwa nukuri? Ndabizi. Urabizi? Ugiye kutubwira iyo ugiye kumesa ishati y'ishuri. Aho ubanza naho urangiriza. Oya muretse atubwire ukuntu ajya amesa. Aho reba hari reba bari abana bari kutureba ubabwire ukuntu bijya. Banza ngasuka amazi meza, ugashyiramo ishati, ukabanza kuyikora, ugashyiraho amaboko, warangiza ugafata amazi ya kabiri, umaze kumesa neza ugafata amazi ya kabiri ukongera ukamesa, ugafata n'aya gatatu ukunyuguza ukanika. Mbega umwana uzi gufura, ni umwana uzi gufura we. Siko muri aba mbere ninde wundi wadusubiramo ibintu byose atubwiye, cyangwa se ufite ukundi kuntu ajya abikora? Ngwino nawe ubasuhuze, vuga amazina y'abantu 5 ba mbere utekereze. Ntabonze. Nta bantu ufite wasuhuza kuri televiziyo? Nta muntu n'umwe? Nta n'inshuti zawe? Ndasuhuza mama na papa n'abana tuvukana. Uri kubareba none se wasuhuza abantu? Ndasuhuza mama na papa n'abana tuvukana.
bitwa bande se ko nta nabuvuze? Jori, Marie Claire na Mukesha. Jori, Marie Claire na Mukesha twese tubasuhuza. Turabasuhuje. Twari twibagiwe na papa na mama we. Na papa na mama turabasuhuje. Nawe urasuhuza? Ngaho ngwino nawe wasuhuza. Ngaho reba hari ubasuhuza. Asuhuza papa na mama. Na mukuru wanjye yitwa Vanessa. Na musaza wanjye yitwa Edi. Undi musaza wanjye yitwa Arno. Na tumuna twanjye mwe yitwa Shekina n'undi yitwa Baby. Nanjye noneho ndasuhuza. Basuhuje abandi bose. Njye noneho ndakwisuhurije uri kutureba. Wa mwana uri kutureba ndi kukubona. Wambonye nanjye. Ndi kugusuza nanjye. Ugira igitondo cyiza cyane kandi ndagukunda. Nanjye ndasuhuje abanje. Ngaho namwe mubasuhuza abantu banje. Mubasuhuze. Hello. Twari tukiri kuganira rero ku isuku y'imyenda. Imyenda yacu igomba kugirirwa isuku. Ese iyo isuku ikorwa iti? Ikorwa ari uko turi gufura imyenda. Uyu mwana nawe rero agiye kutubwira uko iyo myenda ifurwa. Ngaho tubwira ukuntu ufura ishati yawe y'ishuri. Shyiramo amazi meza, nkafata ishati ngafura ku ikora, amaboko nkafura hepfo, nkayamena amazi nkafata andi, nkongera nkafura neza, nkunyuguza mu mazi ya gatatu nkanika. Siko mwese muzi kumesa, mwese murabizi. Ariko muzana mwibagiwe kandi hakomeye. Ahangaha bahita ngo iki? Iyo turi kumesa ishati rero byose mwabikoze byose, ariko njye mama yaranyigishije ngo hari akantu kamwe mwibagiwe. Yaranyigishije ngo umaze gufura ikora, wamaze no gufura amaboko, wamaze no kumesa hasi, uhita ujya no mu kwaha. Kubera tuba twirutse cyane kandi twiye turi gukina ku ishuri, haba hasa nabi. Mujya mubibona ko hari igihe haba hasa nabi, hagiyemo n'icyuya kubera tuba twirutse twakinnye n'umupira. Muzi gukina umupira? Yego. Njye ndabarusha mwese. Mwe mubizi ko mbarusha? Nawe urabizi? Nuko nguko rero tumesa imyenda yacu. Tugera mu kwaha, twahava tugakora hasi, tukamesa hasi n'amazi meza n'isabune, tukamesa ikora, tukamesa amaboko. Ariko noneho hari akandi kantu tujya dukora. Abana bambwiye ko bajya bakina umupira kandi hari akantu twakoraga dukina umupira. Kambaze hano umwana unyegereye witwa Clemence. Clemence asa n'uwakinnye umupira. Clemence wakinnye umupira? Oya. Ntabwo uzi gukina umupira? Njye se ko mama yambwiye ko wawukinaga. Na musaza wawe ntabwo ajya gukina? Arawukina. Ni akahe kantu ujya ubona ajya akora iyo avuye gukina umupira, sibyo? Ukajya kubona ukabona aratashye adashaka koga. Ajya akora iki? Arihanagura. Yihanagura gute se? Afata umwenda agashyiraho amazi ubundi akihanagura. Baba we! N'ibyo ngibyo mwari muzi yuko ari umwanda? Mwari mubizi? Hano hari umwana utari kubyumva. Wari ubizi ko n'ibyo ari umwanda? Ujya ubikora cyangwa nuko uhise utangira kureba inyuma nk'umuntu ujya ubikora? Ujya ubikora? Rahira. Ukuri. Abana ni abanyesuku, ntabyo bashobora gukora, bagira isuku cyane. Mwabibonye rero ko ibyo bintu nabyo ni umwanda ukabije. Tugomba gufata amazi tugakaraba n'isabune kandi tugakoresha n'agakubisho. Murakagira ko mujya mwikubisha umubiri kugira muse neza cyane. Mu gitondo ni ukubyuka tugakaraba, nta byandi byo koga amaguru, mu maso n'amaboko gusa, sibyo? Ibyo ngibyo ni umwanda. Tugakaraba, tukoza amenyo, twamara koza amenyo tukajya ku ishuri. Nyuma y'icyumweru inzara zakura, tukagera dute? Tukazica. Cyangwa se tutaba tubizi nkanjye, njye na mama kancira. N'uyu munsi ahubwo ndahita ngenda nshire. Namwe mujya mugenda kwa mama? Mujya kwa mama? Tujye tujya kwa mama aducire inzara. Mureke rero tureke kubatindira. Isuku mwabibonye ko tuyifite, nawe kandi urayigena ndabizi, kandi ujye no gukora bino bintu byose twakubwiye kuko ni ibintu by'abana b'abanyesuku. Murabona ko abana turi kumwe bafite isuku. Mureke rero tutabatindiye tujye kwa sogokuru nawe agira icyo atubwira. Ngiye kubacira umugani, mbabambuza umugani. Ntuzave ka mugani azasanga ubukombe bw'umugani buziritse ku muganda w'inzu.
burya uruvu ruravugiriza. Nyirabasare gasabagirana inanga naho imisambi gahiga. Habayeho rero inzoka, habaho igikeri, noneho bikajya bizirana. Bipfuye iki? Ngo inzoka yaravugaga ngo niyo nini, ngo irusha imbaraga, ngo igikeri. Igikeri nacyo kiti nanjye ndi gatoya ariko nakuriza. Nuko rimwe rero Imana ngo izabitumire ngo bijye gutwara imirizo, bitware n'amaguru. Biragiye. Inzoka n'igikeri bihuriye mu nzira. Ntibihuriye mu nzira, bitangiye kongera none gucyocyorana. Ninjye munini ndi gato nakuriza, ninjye munini ndi gato nakuriza. Ngayo nguko biba birafatanya, bisingiranye iminwa, birahagana, inda zenda guturika. Noneho muri ako kanya byumva inyoni inyuze hejuru, igikeri na nzoka gutwara imirizo n'amaguru, kandi utinda Imana iramuhana. Igikeri na nzoka gutwara imirizo n'amaguru, kandi utinda Imana iramuhana. Nuko bihita birekurana, inzoka ihita yirukanka, igikeri cyo cyari cyananiwe kigwa agacuho. Inyoni nuko ikigeraho, igikeri na nzoka gutwara imirizo n'amaguru, kandi utinda Imana iramuhana. Igeze ku gikeri ibona kiriryamiye. Se gikeri ntago wumvishe yuko utinda abura byose, yabibura kandi Imana ikanamuhana. Gikeri kiti none se mbigire ntagaragara mfite. Inyoni iti se wakwihanganye, ntagaragara mfite. Inyoni iti se nibura wagiye ku mugezi ukanywa utuzi ugatora agatege, ariko Imana ntiguhane. Igikeri kiti reka mfe kwiyandayanda. Kiriyandayanze kiramanutse buhoro kigeze ku mugezi, kinyweye amazi. Kimaze kunywa amazi kibona akana k'inzoka karaje gatoya, bagahaye ikivomesho kinini kikaruta. Karavumye kagiye kwikorera birakananira. Igikeri kiravuga kiti ntago nahora akana ubugome bwasi. Gifata ikivomesho kiragakorera, bizamuka buhoro bidogagira, bigeze mu nzira akana kararuha, igikeri kirakakira kirikorera. Sibwo bikubitanye n'inzoka izanye amaguru yayo izanye n'umurizo wayo. Sibwo bikubitanye n'inzoka izanye amaguru izanye n'umurizo wayo. Igikubita amaso igikeri ibona kikoreye ikivomesho cy'akana kacyo cy'akayoka gatoya. Inzoka irumirwa. Igikeri niwe ntwarije umwana. Ndakubwiye ngo inzoka ihita ifata umwanzuro iravuga uti kuva ubu ngubu imirizo ndabizi yashizeyo n'amaguru yashizeyo. Ihita ihereza igikeri amaguru, ititwara amaguru, nanjye ntwara umurizo, ndi muremure nzajya ngenda nikurura, nzajya ngera iyo ngiye, nawe ujya utaruka ugera iyo ugiye. Biragabana, bitangira kubana gutyo biba inshuti. Nuko ubucuti burakomera, bigeze inzoka ikagigira kikabwira n'utwana twayo, bigatiza ibikeri bitoya imirizo. Buryo udukeri duto tukiri mu mazi uzarebe tuba dufite imirizo, bidutiza imirizo ngo natwo tugende mu mazi hanyuma tuzatirure. Singaho si w'igikeri cyakuye amaguru, singaho inzoka yakuye umurizo, singaho udukeri duto twakuye imirizo. Singe hahera umugani, habaho kubana. Sogokuru arakoze ku mugana duciriye. Mwawumvise mwabana mukuntu yari umugani mwiza. Munsi y'igiti twari tumeze neza turi kumva umugani wa sogokuru. Hano byari bikaze. Mureke rero tureke gutinda, twongere dusubire ku nsanganyamatsiko yacu y'uyu munsi. Ni iyihe harya? Munyibutse insanganyamatsiko. Ni insanganyamatsiko y'isuku. Ni isuku, kandi noneho si isuku gusa, ni isuku y'umubiri. Ubundi dusukura amata, tugasukura amazi, muri ibintu byose twabonyemo. Reka mbibutse. Urabyibuka? Musiko mbweho ntago abyibuka. Uriya mwana arambweho ntago abyibuka. Murabibonye ko abimbwiye? Oya, arabyibuka, ariko reka tumwibutse neza. Reka tukwibutse neza. Ubundi tugomba gukaraba umubiri wacu wose. Ukoga hose, ukoga mu matwi, ugakaraba mu maso, ukavanamo ubuki. Ni iki tuvana mu maso? Tugavana ubutuna mu maso, tugakaraba neza n'amazi meza n'isabune, tugakaraba mu kwaha, tugakaraba birenge, tukavana umwanda mu nzara, mbese tugakora isuku. Ariko noneho tugahita twoza n'amenyo.
ubwo iyo turi gukaraba tumara gukaraba tugahita twoza n'amenyo. Iyo tumaze koza amenyo noneho hari ukuntu dukina cyangwa se twaba twambaye imyenda ukabona imyenda wayambaye kandi ntabwo ugomba gusubiramo imyenda yanduye, ukayifata ugafata amazi meza n'isabune ukayimesa. Twabonye ukuntu bamesa imyenda yacu, none abana hano bazi ubwenge batwigishije. Umwana yatubwiye ukuntu twoza imyenda tuyimesa, ukuntu dumesa ikora. Yatubwiye ko ajya amesa imyenda y'ishuri ngo amesa ikora, yamara kurangiza ikora agahita amesa amaboko yayo. Yamara kumesa amaboko twibutse ko no mu kwaha tugomba kuhamesa kugira ngo hatazasa kwa kundi nabi, warangiza no hasi ukahagera. Noneho n'amajipo y'ishuri n'amapantaro yacu ntatwe twayibagiwe. Mwari muzi yuko ku mifuka yacu tugomba kuhafura cyane kuko haba handuye cyane kubera tuba twiriwe dukora mu mifuka tukavanamo umwanda urimo, tukahamesa, tugafura no hasi hari ijipo ibirangiriye tukahamesa cyane, ubundi tugahita twanika tukambara imyenda yumye. Mwari mubizi? Noneho rero ibyo byose wamara kubikora ukaba uri umukobwa cyangwa se umusore w'isuku, ufite isuku, wahagarara abandi akavuga njyewe ndi umwana ufite isuku. Ugira isuku? Ndabizi urayigira. Nyereka turaziranye, nta n'ukuntu umwana usobanutse nkawe atabagira isuku. Haba abana bose mwabibonye ko bagira isuku. Rero hano mu Itetero nabonye bano bana mushobora kuba mureba Itetero. Mujya mureba Itetero? Murareba? Mureba Itetero? Ninde se wambwira nk'akaririmba azi mu Itetero? Turirimbire. Buri gitondo mbyuka kare nkabanza nkoza amenyo yanjye, buri joro iyo ngiye kuryama ndabanza nkoza amenyo yanjye. Amenyo yanjye yera nk'akanyange, amenyo yanjye arera de. Amenyo yanjye yera nk'akanyange, amenyo yanjye arera de. Wow, mbega umwana uzi aka karirimbo uko kazi kose. Mwabyumvise ko kano karirimbo nako kagize insanganyamatsiko yacu uyu munsi? Mwabyumvise? Wabyumvise nawe? Wabyumvise? Niki wumvisemo mu byo twavugaga? Numvise Itetero. Yumvise Itetero kandi nibyo. Mwabibonye ibintu tumaze kureba, mbega abana b'inshuti zanjye we. Mwumva umwana wansekeje rero kurusha abandi. Mwumvise umwana twavuze ku nsanganyamatsiko yose, twamubaza ngo ni iki yakuyemo akavuga ngo yakuye n'Itetero. Ariko ni umuhanga nawe, ariko yansekeje. Ni umuhanga. Mwumva ukuntu yatubwiye, ukamubwira ngo none se ni iki wumvise mu byo twavuze byose? Aratureba ahita atubwira ngo njyewe numvise Itetero. Nawe kandi nabizi ko waryumvise. Ni abana b'abahanga cyane baba bazi kumva. Yabimenye. Ariko aka karirimbo rero reka mbabwire, mwabibonye ko akaririmbo ka Peace ariko gasojeje cya kiganiro twagiranye n'aba bana. Burya tuno turirimbo rero reka mbabwire, muzi yuko ari hano honyine muri iki kiganiro cyacu wagasanga. Ariko rero Bobby rwose twavuze ibintu byinshi duhagaze, reka twicare turuhukeho gato, sibyo? Nawe wicare. Uri kureba neza Bobby? Uri kureba?
ntabwo uri kureba neza uko uri kureba ngaho rero mbwira ukumva ushaka ko tureba iki ni iki gikurikira uyu munsi niwe wansabye ngo ushaka kuza mu kiganiro inshuti zanjye Bobi yansabye ngo ashaka ko tuzana mu kiganiro noneho nambwira icyo ashaka mbwira ushaka iki ako amasoni yawe mana ngaho nyongorera basi muzi ikintu Bobi yari yatinye kumbwira muzi ikintu cyamuteye isoni kuvuga ubongo kids Bobi ndamukunda cyane nawe uramukunda si cyiza ngaho mureke turebe ubongo kids nk'uko Bobi abishaka Ubongo is a Swahili word and the meaning of it is brain. You use it to find solutions to whatever life throws your way. If you're in a tough situation, don't give up, don't you complain. It's okay, you'll find a way, just use your brain. Tumia ubongo, just use your ubongo. Ubongo kids, ubongo kids, ubongo kids, ubongo kids. Tumia ubongo, just use your ubongo. Ubongo kids, ubongo kids, ubongo kids, ubongo kids. Cocoto Village FC, oye! Oye! Imwumve mwese. Yego! Twabonye ibaruwa idutumira yaturutse mu kigo cya Matimba. Yeee! Koba, wasomera iyi baruwa? Yego, nizere ko munyumva. Twagiye tubatumiye gukina umupira w'amaguru uzahuza segonderi ya Matimba na Cocoto Village FC. Ikipe ya Matimba irashaka kwipima ubushobozi bwayo ikina namwe ibatsinda itabababariye. Niba mwemeye gukina uno mukino muzaza n'indobo cyangwa inkangara muzatwaramo umurundo w'ibitego tuzabatsinda. Hanyuma muzohereze kapiteni wanyu azanye igisubizo kandi vuba cyane. Mwabyumvise mwese ngo twohereze kapiteni wacu abashyira igisubizo. Ngaho nimwumva ukuntu ari byiza. Murabivuga iki? Ubutumire ni bwiza ariko nta kapiteni dufite. Ariko twatora tukemeza kapiteni. Dufite demokarasi hano. Nibyo. Amatora reka tuyakore. Buri wese arahabwa ikaramu n'urupapuro. Yego! Ngaho mwandika izina ry'umuntu mushaka ko aba kapitene ku rupapuro. Birumvikana? Twabyumvishe. Noneho reka tubarure rero. Koba, Kiduchu, Amani, Kiduchu. Murabibona, reka turebe imyanzuro y'amatora. Koba afite 40%. Uretse ni gute yagira 40 kandi twe tutageze kuri 20. Ibena uri kubikora nabi. Ayo 40 avuye he? Twese hano turi 10. Umva Baraka, imyanzuro y'amatora buri gihe hakoreshwa ijanisha. Ngo hakoreshwa iki? Reba Baraka, 4 muri twe batoye Koba. Ibyo bivuze ko 4 mu 10 bahisemo Koba. Sibyo? 4 mu 10. Yego, ibyo nibyo. None 40 ivuye he? Nimwumve, iri ni isomo ry'imibare cyangwa ni amatora y'umupira w'amaguru. Ijanisha ni imibare babariye ku ijana.
Yego, reka tubigire gutya. Do 4 mu bantu 10. Iyo dushaka kwandika 4 ku 10 mu ijanisha, tugomba kubikuba 100%. Hanyuma 100% ushobora kwandikwa 100 bongeyeho akamenyetso k'ijanisha, cyangwa 100%. Ubwo turaba dufite 400 ku 10. None 400 ugabanyije 10 ni kangahe? Ni 40. Nyine 40%. Murareba? Iyi 40% bivuze 40%. Ari byo bingana na 4 ku 10. Ndabyumva. None abani yabonye amajwi 2 ku 10. Ni nyakuba ni 100 ku 100. 2 ku 10 turabona 20 ku 100. Byiza, ariko turi gukora iki? Koba nanjye twese twabonye 40 ku 100. Dushobora kongera gutora hagati yanyu mwembi babiri. Mwumve, mureke tubikore gutya. Niba ushaka ko kiduca abakapiteni, zamura akaboko. Hanyuma nimba ushaka ko Koba aba kapiteni, zamura ikiganza. Muriteguye, mufungure amaso. Nanone kiduca abonye 50 ku 100. Na Koba abonye 50 ku 100. None dukora iki? Penalty! Penalty! Ngaho rero, izi si penalty zisanzwe. Buri mukinnyi arahabwa amahirwe yo gutera mu izamu inshuro 5 zitandukanye. Uri buze kwinjiza penalty nyinshi mu izamu, ni uraza kuba kapitene wawe. Yego! Inshuro ya mbere ikirenge cy'ibumoso. Ku nshuro ya mbere kiducu 0, Koba 1. Inshuro ya kabiri ivi ryiza. Inshuro ya gatatu umutwe. Inshuro ya kane umugongo. Ubungubu bimeze gutya. Inshuro ya nyuma rero, ugutwi kw'iburyo. Awutsindishije ugutwi kwe. Iki si igitego. Ndabikoze. Wakoresheje ugutwi kw'ibumoso. Gwiki? Muracyanganya. None dukora iki? Uwa mbere mu kubara amanota yabo ku 100 niwe urabutsinze, anatubere kapitene. Rimwe guteranyaho rimwe ni 3. Mbonye 3 kuri 5. 3 bya 5 ni kangahe ku ijanisha? Ubwo kugira ngo mbone ijanisha, ndakuba n'100 ku 100. 3 ukubye 100 ni 300. 300 ugabanyije na 5 ni 60 ku 100. Wabikoze ute? Watangiye neza Koba. Ubona 3 kuri 5. Ngaho reba.
gatatu kuri gatanu ni kimwe na 60 ku ijana. Yewe Kiducu niwe kapiteni wacu. Murakoze uwungirije kapiteni. Murabikoze. None niki wavuga? Mwakoze mwese kuba mbaye kapiteni mushya wanyu. Ubu ngubu mbonye akazi. Ariko mbere y'ibyo mugomba kumpa igisubizo njyana imatimba. Ese twemeye ibyo badusaba? Yego. Turi bangahe ku ijana babyemeye? 100%. Uncle T thinks about mathematics. Are you telling me you don't know what a percentage is? How will you understand things if you don't know what a percentage? Don't worry though, we're gonna fix that right now. Just listen to me. If you say 1/2, that's 1 out of 2. It's 50%, that's what I'm telling you. Cause it's 50 of 100, can't you see? That 1/2 of 100 is just 50. 1/2 is the same as 50%. Now 1/4 is the next one. Tell me what percentage it is. 25%, son. Come on now, did you get it? Okay, I hope you've got it. Percentages are easy. Don't you know it? They are numbers out of 100, portions of it. When you write out of a percentage, use this special sign. It means out of 100, if you know that, you'll be fine. Hey, you'll be fine. Sure, you'll be fine. 10% is just 10 out of 100. 20% is just 20 out of 100. Any number with this percentage sign means it's out of 100. Out of 100. They represent a selection out of something unless it's 0%, which just means nothing. Percentages are easy. Don't you know it? They are numbers out of 100. Portions of it. 10% means 1/10. Now you get it? And so 100% just means all of it. What are you wondering? Percentage. Percentages are easy, that's what I'm telling you. It's a number out of 100, that's all you need to do. Percentages are easy, that's what I'm telling you. It's a number out of 100, that's all you need to do. Mathematics is a language, and the percentages are just another way of saying parts, like fractions and decimals and ratios. If 100 out of 100 people say yes, then the agreement is 100%. If 50 out of 100 people say yes, then the agreement is 50%. I just love percentages. Wishimye Bobby, wishimye nawe wishimye. Nje nkunda gukora ibintu bishimisha inshuti zanjye. Nje ukuntu nkunda inshuti zanjye. Uyu munsi twishimye cyane kandi icyo nabakundiye mwumvise neza insanganyamatsiko yacu y'uyu munsi. Gusukura iki umubiri wacu nibyo twambaye. Tukagira gute? Tukoza amatwi, twoza amatwi yacu, tukagira ute, tukanoza amenyo yacu tukayoza, twarangiza tukagira gute, tugakata inzara zacu, tukavanamo imyanda mu nzara, twarangiza tukagira gute, nakenda kimbere tukanoga, tukoga umubiri wose, tukibukana hose, tukahibuka n'ibirenge hose, kandi tukirinda iki? Byose urabyibuka wowe, byose usiko wumvise neza ikiganiro cyacu. Ariko noneho ntituzongeye kujya gukina umupira rwose ngo tuveyo dufite akavumbi, niturangiza dufate tudushyire ku birenge. Ibyo bintu ni umwanda, ni bibi cyane, bibi. Ubwo twese tuzatugira gute? Tuzajya dusukura umubiri wacu neza n'amazi meza n'isabune. Bobby nawe ugomba kuzajya woga, ndabizi utubwa twinshi ntabwo dukunda koga. N'akabwa kanyu kajya kanga koga. Tujye tutwoza ku ngufu, nta bintu by'umwanda mu rugo, sibyo? Bobby wanyumvise? Ariko Bobby yarisubiye we, asigaye yoga. Natwe tujye dukaraba amazi meza n'isabune, dusukura amenyo byose. Ubu ngubu numvaga nshaka kugumana namwe, ariko cya kibazo cyacu, cya kindi kijya tugira cyonyine,
ni cyo kibazo tugira. Amasaha yatujyanye, ndabakunda cyane cyane cyane, mugira ibiruhuko byiza, dufasha ababyeyi. Nanjye Kanyana ndabakunda kandi ndabasezeye cyane. Bye. abana mwongeye kwirirwa uyu munsi tugiye noneho kwiga kabiri. murimo murabona imbata zingahe? ebyiri. mwashobora se kubona umubare wihishe muri iki kinyugunyugu cyacu? 3. umunsi rero ngiye kubacira umugani w'inuma n'icyugu. ubwo bari bashyizemo iki? rwinshi, bashyizemo urusenda rwinshi. uretse kubera iki urumwe atwara 5 bya 10 cyangwa 4 by'umunani?